Hello, muraho neza, nizere ko mumeze neza. Ndabizi twashize igihe mutambona hano kuri YouTube. Munyihanganire, narabuze. Munyihanganire ni ukuri. ariko muri makeya mbabwiye impamvu nari nafashe igihe ukwezi kose ntaboneka hano. Donc nagira ngo ngire umwanya wo kuruhuka, wo kwitekerezaho no kugira ngo nkore n'izindi nshingano mfite neza. So muri rero ku kwezi gushize Imana yangiriye neza cyane, nabashije kwiga amasomo abiri akomeye y'ingenzi numva nshaka kubasangiza, akaba ari nayo mpamvu nakoze iyi video kugira ngo aya masomo no kuyabenefitinga no kuba yo kungirira akamaro njyenyine gusa ariko namwe azabagirira akamaro. So mu kwezi kwa cyenda nafashe igihe cyo kujya mu masengesho yo gusenga, ibintu gusenga no kwiriza, kuko numvaga mu mwuka ntameze neza, numvaga ndi a bit, numvaga ndi weak, numvaga naniwe, numvaga mfite ibintu byinshi, donc nari numvaga ntahagaze neza mu mwuka kwa. So rero ubundi isabukuru yanjye ba mu kwezi kwa munani, ubundi ngiye kuri birthday yanjye, nibwo umwaka wanjye utangira, nibwo shyira ibintu ku murongo, nibwo ntangira gutekereza nkavuga se umwaka wanjye uratangiye. Sasa ni ibiki nifuza kugeraho, ni ibiki ngomba gukora, ni ibiki ngomba gukuraho, ni ibiki nihesha kujya, ni izihe nshingano ushaka gufata. Ni nayo mpamvu nahisemo kujya mu masengesho yo kwiriza mu kwezi kwa munani, kwa cyenda, kuko mu kwa munani nibwo ngira bate yanjye. So muri icyo gihe rero ndi kwiriza no gusenga, mukaba yaranganije, yarangendereye anyigisha amasomo abiri akomeye. Cya mbere navuga ni uko yanyigishije itandukaniro riri hagati yo kwizera n'imitekerereze. Ntabwo mu by'ukuri njyewe mbere ntabwo nari nzi, ntababeshye, ntabwo nari nzi ko hari itandukaniro riri hagati y'imyizere yo kwizera no gutekereza. Donc imyizerere n'ibitekerezo byacu biratandukanye cyane, hari itandukaniro, it's a big difference. Hanyuma anyigisha n'irindi somo ryo gufata umwanya wo gutekereza ku bitekerezo byanjye bya buri munsi. Ni ukuvuga ngo turabyuka mu gitondo, umunsi uratangira, ugutekereza uko afite gahunda ugomba gukora gutya gutya, ibitekerezo bikaza, ubundi umutwe wacu hazamo ibitekerezo byinshi. Donc ubwonko bwacu niba ari nk'ikintu gifite imbaraga zidasanzwe cyangwa se nabwa Imana yaremye gihambaye cyane, ni ubwonko bw'umuntu. Ubwonko bwacu burakomeye cyane, it's a very special ewa sinzi uko nabivuga. Donc ni ukuvuga ngo ni mu bintu Imana yaremye bidasanzwe kabisa. Ubwonko tujye tubureka, tujye twubaha Imana, ubwonko tujye tubwubaha, kuko buriya ibibera mu bwonko bwacu ni byinshi cyane, kandi buriya ibibera mu bwonko bwacu ni nabyo twisangamo tubamo mu buzima busanzwe, ariho ibitekerezo biba biri. So Mwuka Wera rero yanyigishije kumenya itandukaniro riri hagati y'imyizerere n'ibitekerezo. Ampa gutangira guhuza imyizerere yanjye nk'umukristu no kuyihuza n'ibitekerezo yanjye nk'umukristu. Akari naho twenshi twebwe abakristu dutsindirwa, kuko urakizwa imyizerere ukayihindura, ugatangira kwizera, ukakira Kristu, cyangwa se ubuzima bwawe bundi ukanahinduka, n'ibindi imyizerere yawe igahinduka pe. Ariko ibitekerezo ntabwo bita bihinduka. Hari n'ababurya kenshi, n'impamvu nifuje no kubizana hano, kuko umukara yambwiye ati hari n'abo amizera ahinduka ariko ibitekerezo ntibihinduke. Imyaka icumi yarakijijwe nko mu myaka yarakijijwe na amaze imyaka nka 20 akijijwe, ariko ubuzima bwe budahinduka, nta kintu abona. Ni nabo mpamvu bamwe babivamo, kubera ko ntago tubasha gusobanukirwa cyangwa se ntago ayo mahirwe wenda abaho ngo tumenye, bitewe n'uko akenshi tudafata umwanya ngo twegere Imana kurusha, kuko uko twegere Imana kurusha kandi tuyisaba
divuye tuyisaba gushaka kwayo ni nako like ni naho ikomeza kudufungurira ikatugirira ubuntu ikatwigisha n'ibindi bindi tutazi kuko mu by'ukuri kugira ngo umenye itandukaniro hagati y'imyizere n'ibitekerezo byawe ntabwo ari ibintu bipfa kuza ni uko wafashe umwanya kamemu wafashe umwanya wo gushaka Imana mu by'ukuri sibyo kandi gushaka Imana by'ukuri ntago ari formule ngo navuga ngo njyewe nkora gutya nawe ugomba kubikora gutya no buri wese buriya afite ukuntu ateye yagera ku Mana bihuye n'uko Imana yamuremye kandi Imana ikamugeraho iki Imana ibishaka nuko umutima wawe uba koko uyishaka by'ukuri sibyo so rero umwuka waransobanuye amagutandukanya ibitekerezo byanjye n'imyizire yanjye ndavuga Mana yanjye we ndumirwa nza gusanga ari njyewe uhora wica gahunda z'Imana for example hari nk'imigisha Imana hari nk'ibintu Imana ishaka kunkora ariko naje gusanga I was my worst enemy navuga ko mu kinyarwanda navuga ko ni njyewe wabaga imbogamizi zanjye nkitambika imbere y'Imana y'ibyo ishaka Imana gukora cyangwa se yambwira ko ibi ngikora ibitekerezo byanjye kubera ko ntasobanukiwe ko ibitekerezo byanjye ni ibitekerezo biza bikama informasiyo ariko ni njyewe nk'uko umwuka ari muri njyewe mfite self control yo gufata umwanya ngatekereza ku bitekerezo byanjye mu gihe bidahuye n'ijambo ry'Imana n'imyizere yanjye ibyo bitekerezo mfite uburenganzira n'ubushobozi bwo kubyanga nkabishyira hirya nkabisunika noneho kubera ko mfite mwuka wera ngendana n'Imana kandi mfite Kristo nkaba mfite nanone ubushobozi n'uburenganzira bwo gufata ibitekerezo byiza bihuye n'Imana akaba ari ibyo ntekereza nk'uko mu Bafilipi reka mbabwire umurongo uri uzabafasha cyane muze kuhasoma kuko ebana haramfasha ni naryo jambo mpagazemo muri uku kwezi ni ijambo kabisa ngiye ngumije ku mutima wanjye ngiye kuzakomeza ku mutima wanjye ubuzima bwanjye bwose kuko niko nshaka kubaho niko nshaka ni nako nshaka ko ubuzima bwanjye bugenda so iri jambo riri muri Philippians chapter 4 verse 8 mu kinyarwanda navuga ba Filipi 4 umurongo wa 8 mumbabarire muje gusoma iryo jambo njyewe reka mbabwire sinababeshye iri jambo nari risomaga ariko recently vuba aha kabisa nibwo narisomye muri icyo gihe ndi mu masengesho umwuka wera nibwo yahise ampa gusobanukirwa kuko nari muri icyo gihe cyo gushaka kabisa gushaka Imana gusenga nyisaba kumpa imbaraga nyisaba kumishurira nyisaba ko ugushaka kwayo kuba mu buzima bwanjye nono igitangaje nuko hari ibyo nasengeraga nari nizeye nasabaga Imana ariko Imana inyereka ko nubwo mbisengera nsaba Imana kandi nzi ko Imana ifite ubushobozi mbyizeye ariko ibitekerezo byanjye byitambika imbere yanjye niho nahise menya gutandukanya navuga okay nono ubu ngiye kuzajya kumbe ndasenga akaba ari njyewe wica n'amasengesho akaba ari nanjye ubloka ibisubizo by'Imana kubera ibitekerezo byanjye kandi ijambo ry'Imana muri Proverbe ngira ngo ni 23 verse I think Proverbs chapter 23 verse 7 no is this verse 7 yeah iravuga ngo as the man think in his heart donc ibyo dutekereza mu mutima yacu sibyo hari ukuntu tutajye tunarabitekerezaho ngo dufate umwanya dutekereze ku bitekerezo byacu twese ko njyewe nizeye ibingibi kandi ziko Imana ari ibintu bigomba kongera kugenda gutya ariko ngiye imitekerezo yanjye yabihuje n'ibyo nzi ko Imana yabihuje ibitekerezo byanjye bihuje n'imyizerere yanjye so niyo mpamvu ndi hano kugira ngo mbaganirize kuri iyi suje kuko ndifuza ko twese cyane cyane nikurikirana channel yanjye urabizi ko mbasangiza ibyo mukarashizeho cyangwa se icyo menye cyangwa icyo Imana ingiriye ubuntu bwo kumenya mba numva ko twagisangira twese kugira ngo twunguke tubyungukiremo twese so rero ndivuza ko twese tubyungukiramo ndivuza ko iryo jambo iryo hishurirwa nagiriwe twese duhishurirwa nawe ukabimenya nyaboneka ube
ube maso, utekereze, witekerezeho, ufate umwanya gutekereza ku bitekerezo byawe, wibaze koko ese ibitekerezo ntekereza ni ibitekerezo bihuje n'icy'Imana, n'ibyo Imana yavuze, n'ibyo Imana yanyanditseho, n'ibyo bihuje n'ijambo ry'Imana n'imyizerere yanjye, cyangwa se ibitekerezo byanjye biri nibyo biri kwangiriza ubuzima bwanjye, sibyo? Kuko akenshi ubuzima tubayemo ni ibisubizo cyangwa se ni reflection y'ibitekerezo byacu. So rero mu gihe tudafite uburyo tudafasha umwanya wo gutekereza ku bitekerezo byacu, ntabwo dushobora guhindura n'ubuzima bwacu. So kugira ngo ubuzima bwawe buhinduke, nuko ugomba guhindura ibitekerezo byawe. Niba ushaka ko ubuzima bwawe buhinduka bukaba bwiza, bukaba ubuzima wifuza, ko nk'uko Imana ivuga ngo icyo yatwanditseho, iki twifuza, sibyo? Kuko nta muntu Imana yaremye kugira ngo abeho mu buzima butari bwiza, abeho nabi cyangwa se ashire ajye hasi. Ni twebwe ibitekerezo byacu n'ibikorwa byacu cyangwa se no kutamenya, sibyo? Kuko ntabwo tujya tumenya byose. Ariko nanone iyo Imana itugiriye itugiriye ubuntu ikaduhishurira ikaduha kumenya, ni ukuvuga ngo tugomba gushyira mu bikorwa ibyo twamenye, ibyo tuzi, kugira ngo tubashe kubona impinduka mu buzima bwacu. So rero ndagira ngo uko uyu mwaka ugiye kurangira, nturangire upfa gutekereza ibitekerezo byose bije mu mutwe byawe byose ngo ubyakire, niba ari ibitekerezo bidahuje n'ijambo ry'Imana, niba ibitekerezo bidahuje n'iri jambo, Philippians chapter 4 verse 8, ndagusabye ufite ubushobozi Imana yakuremanye, ujye ufata ibyo bitekerezo ubyirukane, ubikansoringe, ubyane, ubisimbuze ibitekerezo kabisa by'ukuri, ibitekerezo bihuje n'ijambo ry'Imana n'ikimana gushakaho, ikimana yakwanditseho, n'ibitekerezo wowe ubwawe umutima wawe wifuza bihuje n'ikimana gushakaho, sibyo? Kuko hari ukuntu dushobora gusenga Imana ikaduha deliverance, ariko freedom iva mu bitekerezo byacu, sibyo? Belief iraza ikaduhindura tukaba abana b'Imana, ariko freedom ni ibitekerezo byacu, ubuzima bwacu ni ibitekerezo byacu. So ndagira ngo twese dusuzume ibitekerezo byacu. Ese ibitekerezo byawe ni ibitekerezo byubaka abandi, birakubaka wowe, kuko ibitekerezo byawe bihinduka ibikorwa byawe. So irebe ibikorwa byawe, ibikorwa byawe birakubwira ibyo utekereza, ibyo utekereza birakoreka ibyo ukora, birahura n'ibyo ukora. So mureke tutekereze ibintu bizima bitwubaka, biheshe Imana icyubahiro, byubaka abandi, sibyo? Kugira ngo n'ibikorwa byacu bibe ari ibikorwa biheshe Imana icyubahiro, aba ari ibikorwa biduhesha ishema natwe, kandi bigirira umumaro abandi hano ku isi muri sosiyete twese, sibyo? Ngayo gukora rero nicyo nashaka kubasangiza. Ndabizi ko nari narabuze, nari naragiye, ariko ndagarutse. Munyihanganire pe, ntabwo nzongera kubura, ariko moving forward ngira ngo ngiye kuzajya mfata umwanya wo kuruhuka from social media, kuko ari ngombwa. Gusa nzajya mbabwira wenda simfata igihe kingana gutyo ukwezi kose, kuko ariko ndashimye Imana ko nari nkeneye ku kwezi kugira ngo be focused. Hari n'impinduka myinshi, hari so many things changed, kuko hari ibyo Imana ashaka ko nkora, nagomba gukora, hari ibyo Imana ishaka ko ntangira gukora, yanshyize ku mutima, akaba ariyo mpamvu rero nafashe n'icyo gihe kugira ngo nishyire kuri gahunda neza, njye ku murongo neza. So niba ari ubwa mbere uje hano rero, nitwa Magali, kora subscribe niba wakunze iki kiganiro, kandi ugisangize n'abandi, sibyo? Kugira ngo twese dukure, twigire hamwe, kandi twese dutere imbere. Ndabakunda rero, naho gutaha Imana ibampere umugisha, imigisha myinshi. Ciao ciao.